ibyana byinshi giye birasuzugura pa ku ntebe nicarire. Ako se mwana we uba wumva uzaba iki koko? Imbwa? Nguki? Kubera yuko imbwa avoka y'imbwa imanuka ihiye. Kandi imbwa ziranywa abagabo bakishyura. Najyanywa ukanyishyurira. Imbwa rero kuba imbwa nta kintu bitwaye. Nawe uzaba imbwa. Uranutse ngo ndi imbwa? Ngo nanjye nzaba imbwa? Ntabwo uvuze imbwa. Urambye ngo nanjye nzaba imbwa. Ariko umwana we kuko avoka y'imbwa nge imanuka ihiye. Nzaba imbwa cyangwa ndi imbwa? Njyewe avoka y'imbwa. Mwana we reka nkubwire. Baba we. Ariko se mwana wa ubundi wiga mu wakangahe? Mu wakabiri. Igihe wiga mu wakabiri? Mwese wa mwana wo kwandungutse ntago yiga mu hambere. Uriya mwana ntago yiga mu hambere. Umurusha imyaka ingahe? 3. Nagendesha. Itatu ni myinshi. What the hell? Itatu. Imyaka umaze wiga mu wakabiri? Bavuze yuko nabaye ubundi mu ishuri kuntu byagenze. Baramfashe baranyimura bankira mu ishuri rindi. None bankize mu ishuri rindi ririmo abana barindwi. Ntuwakarire bana urumva nadasigaza ku mwanya mbere. Uwakarire abana barindwi. Ahubwo bari murana matuma nzabo wanyu. Ase mwana we wagiye kunzanira radio nkiyumvira amakuru. Ko mbona amasaha y'amakuru agiye no kugera. Kamuzanire nawe utazabo wanyuma mu makuru ngo ne gafe kwa gushibye. Yes. Akose ko numva amakuru nayo arimo noneho yagiye. Bazayariye ko dore bazanga hazizarya n'umuntu. Dore uko abantu babunga nkuko nkawe wananiye ubunga kubu wabona nayo yagiye kubunga. Uko yabo bose babanyamakuru babunze. Yesu no mutwe iki batakoze. Amagara kurari B kurari harya ni RB. Perambese. Hamwe mu RBA. Bakisi. This is plain. Suno mutwe iki batakoze. Uyu munsi namakuru tumenya se. Ewe. FM mode. Barabunga rwose. Kuri uyu munsi bunabo. Agase mwana we. Ujimenya ko igihe cy'amatora cyegereje. Cy'amatora kiregereje nanjye asobori yanjye nzatora papa. Imyaka 18 ntuyifite. Si ngomba ko gusiga mu rugo. Si buriya. Ko nibyo da. Je nzajya gutora ariko nawe naranga cyaza naranga muntu. Iranga muntu utayifite ubujijwe niki? Byuka njya kuyireba se. Kuyireba gusa iranga muntu kuyibona ni ibintu bisigaye byoroshye. Hako nanjye ndajya kumutura kuko yatuzaniye amashuri turiga cyane ibyo byose se nubwo bo wanyuma yaragerageje. Umutekano uraho nta kibazo ko ngako kwihorere gashiremo umutekano uraho abanyuma bazaba abanyuma abambere baba bambere ariko ntacyo atadukura. Namba urubyiruko nkamba reba iriya stade. Ubwo se cyakogoshesheje ubwana. Imashini se zitaraza ntago abantu bajyaga biyogoshesha kuri nyonga ariko ubu umuriro waraje nta muntu utagira umuriro. Wambaye agapira ka Miami wumva songi y'umusaza we. Songi songo ya mara. Aho ibyo jwi ryawe nawe rirakenewe mwana we. Sinagusiga ku munsi w'amatora iryo jwi ryawe ugomba kurishyira ku gipfunsi. Kagame rwose ku gipfunsi. Reba inoka yiwari wayibona inoka kera se ko wa mwana we kera uzi ikintu twigiraho kera. Baba we kubibaho ibintu by'ibibaho bimeze nk'ukuntu urabona zira tipegisi bashyira mu nzu kuri parafo. Babaga gisize irange ry'umukara twigira munsi y'ibiti none reba mwe mwavutse muri iyi viziyo y'umusaza. Niyo amatara ku muhanda ya amatara wabonye kadasiteri wabonye etaje cya kanari. Ibyo byose no kubera iki mwana we fora ibyo byose no kubera iki? Byose no kubera FPR
FPR umuryango w'abanyarwanda. Ka karimbo k'umuryango w'abanyarwanda ka FPR. Oya bakita indirimbo y'umuryango wa FPR. Ka karimbo ubundi kakandi FPR umuryango w'abanyarwanda waharaniye kera kuzawe kakandi ako mwana wa subona ndabona iki ijwi ryawe ni rya ministry cyangwa ni ry'indi birareshya ya ndirimbo y'umuryango w'abanyarwanda nako y'umuryango iriya ndirimbo y'umusaza hari n'undi muhanzi merutse kumva uri ukina ubugoryi bwinshi ariko nawe none se wagize warebye ukuntu wayishaka tukareba ku bihugu ko twareba akarimbo tukakabyina niko kibondo cyangwa zaso ntabwo batangiye bakorera kuri gatusha ubu bari kurya amafaranga barabonye ni ukubera iki none wamenye ko mu Rwanda bagiye kuzana ari vare mwe do bano bakinyi iyo bakoze ikosa urababona bita bajyana kuri vare kureba ibyo bakoze bakareba ibyo bakoze bana ariko bakibondo nabo iyo umva kamerezo yaje ora munjirira cyane kamerezo yaje Nibukundu Rwanda rwacu hose bivuge ituweri mu banyarwanda hose yogere nibukunda FPR nawe bivuge iyo hirya mu mashyamba nawe bivuge umutekano mu Rwanda hose wogere ibyo byose tubikesha FPR tora munyarwanda tora ku gipfunsi tore Kagame tutore intore y'ikirenga tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga reka mvuga u Rwanda intore y'ikirenga tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga reka mvuga u Rwanda aheza rwageze reka mvuga ibyiza muzehe yakoze imihanda ngiyo hirya no hino ubuvuzi bw'ibanze mu baturage amashuri ngayo turigira ubuntu ibyo byose tubikesha Paul Kagame reka dushime Imana yo yabikoze yaduhaye ubuyobozi bw'abaturage ayimana iyo mana dusengira irakomeye Imana itabura guseruka Imana yumva amasengesho Imana ikunda u Rwanda rwacu iyo mana dusengira irakomeye Imana itabura guseruka
ituruka he nkawe niza hariya mu nzira numva mwafashijwe muri gutora kibirira amati ahubwo tora nawe tora ku gipfunsi tora munyarwanda tora Kagame tora ku gipfunsi ndamutora Paul Kagame tora ku gipfunsi ndamutora. Ikindi mbashimira ni icyizere muhora mungirira cyangwa mukomeza kungira. Muhora mungirira cyangwa mukomeza kungira. Ibukunda u Rwanda rwacu hose bivuge, ituweri mu banyarwanda hose yogere. Ibukunda FPR nawe bivuge, iyo hirya mu mashyamba nawe ubivuge. Umutekano mu Rwanda hose wogere, ibyo byose tubikesha FPR. Tora munyarwanda tora ku gipfunsi tore Kagame tutore intore y'ikirenga. Tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga. Tora Paul Kagame tora intore y'ikirenga. Reka mvuga u Rwanda aheza rwageze, reka mvuga ibyiza muzehe yakoze. Imihanda ngiyo hirya no hino, ubuvuzi bw'ibanze mu baturage, amashuri ngayo turigira ubuntu, ibyo byose tubikesha Paul Kagame. Reka dushime Imana yo yabikoze, yaduhaye ubuyobozi bw'abaturage. Ayimana iyo mana dusengira irakomeye, Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho, Imana ikunda u Rwanda rwacu, iyo mana dusengira irakomeye, Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho, Imana ikunda u Rwanda rwacu. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ngenda ireba intsinzi mu bice byose.